maybe dushobora kuba twumva ikirundi nabi ibingibi bitumvikana ubu se ku buryo twayoberwa ko umusaruro ari umusaruro ko kubyaza umusaruro se Cedric muze mudusobanurire uyu munsi ndagira ngo muze kudufasha abantu mwumva ikirundi kurusha twe muze mutuganirize twumve mutubwire dushobora kuba turi kumva ibyumva nabi wiso yagiye he noneho uriya n'umuheza ngo ni uramuhungu ngo bava mu nzu y'ubwami ari kurareka mbere acana cyane ibingibi yabo ishyigikiwe ni umwami ucanga canze uriya urumva ni prince birababaje so ndashaka mubwire bakobwa ibi bintu uyu mupasiteri ari uyu nguyu yagiye kugira abayobozi benshi abakobwa gutungwa n'igitsina cyabo n'amabuno yabo ega nawe nibyo abashaka buriya godfa dukeneye kureba nyambere muzamukire tubwire abantu baje kuza mu kanya batubwire icyo bavuga kuri iri jambo ry'imana kandi koko yabana ry'isi ry'imana ngo ni sunday service none wabirebye sunabyandariya niko njyewe barundi kazi muze mudusobanurire maybe dushobora kuba twabyumvisha nabi wenda bishatse ikindi bifite ikindi bivuga atari ibyo twatekereje bana yanjye mana yanjye mbega ishyano ryacitse umurizo mbega akaga ibi ni akasa mutwe urumva so good mother good father ni ukuvuga ngo wari uzi ko ufite igishoro ugendana ntabyo narinze ariko ubwo ntabwo wari uzi ko amanya wari amafaranga yigendera yego njyewe ariko se uyu mupasiteri ni mushyashya hari yenda cyangwa hari insengero zatangiye kwaguka mu Rwanda no mu Burundi ha so hagati aho ngaho rero ngayo nguko urumva turayiva imuzi mu kanya neza bikwaye ati bakobwa ndaje nongere ngakine mukubitwe n'inkuba mwumirwe muburaho mwerekeza amaso kuko ibi bintu nakasa mutwe biratangaje urumva nase godfa we uyu mupasiteri ni umwica cyitwa ngute ibingibi ikintu mbashije kubona ni uko ambasaderi w'u Burundi muri Ethiopia ati ibi bintu ni akamaramazi bagabo tugomba kubyamagana ibintu biratangaje urumva umugabo waramva nta mpamvu y'uko abana b'abakobwa bashobora gukena kandi bafite igisobesho bagendana urumva abagabo kandi babirukankaho bagikeneye kuki mudatandaraza bakabaha amafaranga mukaba mu bukene muri aya magambo ati Good mother, I'm high. Give me the Madura Hunga. Mwe mutubwire kuko birandenze nta kirenganye kirimo nta kikurenga kirimo ibingibi i Burundi noneho habe n'umuntu wa Bibiliya byibura abundi abandi barangifiye umuntu bagashaka ku buryo babihuzahuza no warakubwira ni gute Imana yaguhaye utagomba kukibyaza umusaruro Godma we we ngo icacingo yitwa repentance and holiness
church for the revival. Yeah. Ni kandi ko goya ko go map ya go ya igikora go repentance kujya mu idini kare yakwenda hari none humva ikintu gitangaje muri comment abantu bose bati amena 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 ase waduhaye resource ariko idini riratangaje kamaze habe no kuhuza n'umurongo ubundi abandi bajya bahuza n'umurongo wa bibiri ya bigata bifite ukuntu bijyanirana nta kuntu bijyaniranye uyu mugabo ibintu avuga nibyo kurundi ruhande nubwo ngiye ndi kumwamagana aravuga ati mukobwa mwiza ufite okay ati mukobwa ufite amabere ugabo ufite n'ikiburo rigukibita gutunga ko hari abagabo bakunda abagore basa reka ngakine bwanyu abantu bari kumwira ngo ngakine aro amen chewe chewe twoheje abajeni barabwiye kwa mukwa gatana nabage ugute mukina mufise inzobe n'ibisusu n'amabere mugena kwitana zutayiko none se mwavute voye pare pare atgamite n'abana bagi nabi gabajene hara bagabo ngaho bakundi gitsina gore bataye umutwe kandi naho mutaka kula mwe mafaranga bo ni bazo rekakuhamagara wana kwamo ni hali ya akunda izomero zao sizaze musaruro afate ikanyeni mane yako hale kizaze musaruro ngo niyo ngo batagira bate bataguha amafaranga nukuvuga ngo godfather narajana ndababwira nti mureke dufate iya mbere dutangire kwamagana izingirwa abakozi b'Imana bihisha mu ijambo ry'Imana bakaza kwa abusinga abantu bakaza gukora ibigize ibyaha mureke tubamagane hano mu ntero twatsi danaraza arambwira ngo ndikwataka abakozi b'Imana ntabwo bari abakozi b'Imana my friend abangaba bahanzweho na ruhumbi aho babyuzinga abantu dufite testimony abapasiteri basambanya abakobwa dufite testimony abapadiri basambanya abana b'abahungu batinganyi dufite ibintu n'ingero nyinshi that's why enough it's enough niba uyu nguyu mubarira mu nyivure frame uyu nguyu arepinga bangana bate niba ashobora kujya imbere y'imbaga akabwira itorero ko abakobwa bagomba kugenda bagasambana bakabaho every single day babwira iki kintu no kuvuga ngo bimeze nko ku justifying ikintu we akora ari niba byageze ahantu inzego za leta umuntu nka ambassadeur wiri nyamitwe no umuntu nemera akavuga ati ibi bintu ndabyamaganye nuko byamaze kuba kasa mutwe biba birenze my friend ibi bintu n'ubukunguzi aba bantu ariko nujya kureba ukurike background yaba bita abapasiteri aba n'abantu usanga ari abarepist ari abantu bagiye bakora ibyaha bitandukanye bagafungwa bakisanga muri sosiyete bafunguwe bakisanga muri sosiyete yarabandoniye nta handi hantu bashobora guhisha amaso uretse mu rusengero iyo amaze kugeramo rero iyo amaze kubyimba birangira akoresheje irya riteye ibintu bimurimo urimo kunyumva nta yindi ni ugusohora ibingibi bimurimo abantu nk'abangaba ni ukubamagana abantu nk'abangaba ni ukubamagana ibingibi biratangaje mwebwira ngiri niba byagiye hanze ariko abantu baripinga abana b'abakobwa my friend bihishe mu ijambo ry'Imana it's time to speak out tukamagana abantu urumva Jesus ngaho nimutangira ibitekerezo kuri iyi ngingo umuntu cyane nubwo uyu muntu ahubwo ni wa wundi gaheza no kuvuga ngo uyu ni wa muntu bibyibura buri Sunday arepinga umukobwa cyangwa urenze umwe akaguhamagara ati usange muri ofisi undi uze kunsanga mu rugo undi so rero no kuvuga ngo ibyo agiye gusohora hangaha ngewe nabibonye nka justification iyo kubabwira uti nubwo nanjye mbikora you know nta kibazo mugende mubikoremo akazi muko mubona amafaranga you know it's like nyine ni nugu covering ikintu kibi akora ariko sinibaza ko ubukozi bw'Imana ngewe nta nubwo nta numuntu ubundi njya nita ngewe umukozi w'Imana nta muntu ugiye nigeze numva wasinyanye kontra n'Imana yo kuyikorera still n'abantu bamwe muri twebwe ibintu biratangaje niko babakobwa bari hehe
nibaze batubwiye zangimbe za icyo bakundira abakobwa bindi babikunze kubi abakobwa ariko urabazi abakobwa hano baba babashyize igorora buriye ngendurebe ko muri comment batagufa ngo amina amina mu kuzi w'Imana ariko ibintu byose ngo bivugiye mu rusengero biba bimeze ngo biba bimeze neza atamina amina dake ngo ubwo baraza kubyita uburaya bwejeje oya no ibingibi byahumetswe n'umukozi w'Imana ni ijambo rivuye mu ijuru arega nta cyaha kibaho ibyaha nibyo dukora ibyaha n'iby'abatari mu rusengero bakora ibyaha n'iby'abatari mu rusengero ibingibi byemezwe n'umukozi w'Imana ibisembo mushobora no kubona ari kubarambikaho ibiganza ku mabuno yabo niba nako niti bisusu none ubwo uyu nguyu acumita abangana bate ugaheza uriya kudufa afite amagambo mabi mfite amagambo mabi mfite amagambo mabi ariko uyivuze ngo uretse uyu nguyu we ntabagabo baba bafite nguriya ariko turi kumwamagana uyu nguyu mada niwe turi kwamagana nawe turashaka kwamagana oke reka ndeke amagambo mabi sibyo reka ayo magambo mabi nyareke ariko mbibutse ko uyu mugabo ariko uyu nguyu we ntabwo afite amagambo mabi uyu nguyu afite amagambo mabi cyane ntabwo afite mabi afite amabi cyane ati ni gute ufite noneho twakoresheje amagambo y'ubuyemporo ngo ni gute ufite amabere n'ibisusu ibyo bintu ntubibyaze umusaruro kw'abagabo bari aha ngaha bafite uyu mugabo sinzi n'umuntu amutangiye kumpasi ariko abapasi ntibagitoranywa cyangwa umuzasigaye ariko se batoranywa nande ntibatoranywa na bamwe muri bo genzo niba ari genzo genzo teozi nk'umukozi w'imana cyangwa umuntu w'umuyumbe ibintu abivugaho iki bariya barihamagaye ntibigeze bahamagarwa exactly ni roho ya shetani ni roho ya shetani kubera ko umwuka bafite ni umwuka nakwita ko wagiye mu mubiri kurusha icyo biyitirira so muri make bafite imyuka iriya ni imyuka imyuka wadi ibyo bintu mwitirira imyuka no abangaba bakora ibigize ibyaha kubera iki guverinoma zidafata abantu bangaba bazikabafunga aho nshingira usanga kenshi abantu benshi bafite amatorero iyo amaze kugwiza abayoboke ashyiramo inyungu ze kuruta icyo yahamagariye abantu kubageza ku musaraba cyangwa se kubabwira kureka mu byaha kuva mu byaha ariko se uwo musaraba mutubwira n'uwe mwe mwagiye mugabo witundikaho uyu musaraba mutubwira hari uwa witunditseho kubera twe kugira ngo njye nawe we Godfather tubashe kuba turiho cyangwa ntabwo njyewe mbyemera nanjye ibyo simbyemera rwose ndiho kuko nakoze ibyo bintu mujya muturimanganya ndiho kuko nagiye mu kazi ngakora nkabasha kwishyura ibikenerwa nkishyura bills nkabaho nkishyura asiranse nkajya kwa muganga akora check up ya buri mezi atandatu kugira ngo menye ko ubuzima bwanjye bumeze neza my friend ngategereza iminsi ikazagera ngacaho ngapfa nkabura umwuka ajya mu kindi kiremwa nose reka nkwibariza akabazo niye mpamvu tuje hano kwiga ijambo ry'Imana iyi ngegera wayumvishe ndega amatwi wumve umva amen jewe jetu tohese abajari ni barabije kwa gatandatu nange ugutse mukena mufusinzobe n'ibisusu n'amabere mugenda kwitana zuta iko none se mwavute pare byarite n'amana yabwi nabi kabajeni hara badabo ngaho bakundi gitsina gore bataye umutwe kandi naho mutakura mayo mafaranga bobo nibasaka kubahamagara wewe kwabo yari abafise bakunda izomero zawo sinzaze musaruro afite ikenye ni mana yaguhaye kubyaza mu musaruro aro ariko nshimire bwana ambassador w'irinyamitwe ati hivyo ndabyanze ndabiteye utwatsi ibi ndabiteye utwatsi reka mbabwize ukuri njyewe nababwiye ko kugira ngo mpaguruke namagana ikintu abantu hano baraje we Godfather wowe ibintu by'Imana Imana izaguhana wowe watangiye kuvuga abakozi b'Imana ntabwo bari abakozi b'Imana bani sekiri mureka abantu bitirira Imana tubamagane twivuye inyuma ejo we naravuze abantu gute aba bantu baza bakinjira muri societe
bakayikoresha bakayimunga tubyitegereza tubira n'amaso yacu tugaceceka bihishe ibyo bintu byo kwihisha mu ijambo ry'Imana byari zamani ya nibyo ariko impamvu ngiye ku Imana ibaho nshobora no kubihanya mbihagazeho iyo ubona abantu bamwe bajya kwa muganga bagatabaruka abandi nabo bagakira uba wibaza yuko bari aba ndabona hano hari umurundi wahageze muri uzamuka ngo ino tubwire me bitwe turukumva ikirundi nabi akabashatse kuvuga andi magambo bisobanuye ibindi bintu turashaka gusobanukirwa aya magambo bayatubwire mu kirundi turi kuyashyira mu kinyarwanda kandi afite ikindi asobanuye wenda asobanuye roho y'Imana mutagatifu ibisusu mu yandi magambo kudandaza amagara bati nimufatse igitsina kibatumye ni gute igisobesho cyanyu kitabaherezwa mukaza hangaha muza nababwiye kuva my friend ibi bintu biratangaje uyu nguyu yakaba yafata agafungwa bakamukatira burundu arakavuka abantu baje none bari kuza kazera kine bwanyu.